Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Kira mahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi rero tugiye gukomeza kuganira ku bubabare bugomba kuranga umukristo, bugomba kwakirwa n'umukristo wese ububabare. Ijambo ububabare uyu munsi ntabwo ryari ryava mu kiganiro cyacu, ariko riragana ku musozo. Atari uko ububabare burangiye, ahubwo ari uko tumaze kugenda dusobanukirwa byinshi mu bubabare. Ubwo rero mu kanya katarambiranye tugiye gukomeza tuganira, twungurana ibitekerezo, dufatana urunana, dukomeza urugendo rugana mu ijuru. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe, mugenzi ugana mu ijuru, nshuti umusaraba wa Yezu, ndi umumararungu Marie Louise. Vandimwe wanjye nkunda, rero ikiganiro ku bubabare ntabwo gishobora kurangira, cyane cyane ku bubabare burya ari ubuzima. Ububabare ni ubuzima bw'umukristo, ububabare ni ubuzima bw'umuntu. Ushobora kubabara kubera ko wabigizemo uruhare, ushobora kubabara utabigizemo uruhare, ariko kubabara burya ku muntu yabo umukristo yabo umupagani, burya kubabara ni ukubabara. Nta nzara y'umukire ibaho, nta n'inzara y'umukene ibaho, nta gifu cy'umukire kibaho, nta n'igifu cy'umukene, ibifu byose bikora kimwe. Wenda hakazabaho uburyo umuntu agenda yireramo bitewe n'icyo naho ari. Reka mbisobanure icyo nshatse kuvuga. Kubera ko nda ahantu nshobora wenda kubona icyo kurya ku buryo bworoshye, nkireramo ko gusonza bitanyorohera. Kubera ko nda ahantu ntashobora kubona icyo kurya mu buryo bworoshye, nkireramo ko no kubona icyo kurya ari ikibazo gikomeye, cyangwa se kubona icyo kurya ubwo ari ibintu bigoye, nkireramo ko ngomba kurya rimwe ku munsi. Icyo gihe rero ni ukuvuga ngo njye mfata ubwonko bwanjye nkabubwira gutya ko si uko igifu kiba gifite uburyo gikora butandukanye n'ubw'ikindi. Oya, habaho icyo umuntu ashyira mu bwenge. Ariko aho ngaho rero turi kureba twerekeza hakabaraho bita conscience. Conscience ni iki rero? Ni bwa bwenge wahawe. Imana yarakuremye iguha ubwenge n'ubwigenge, kandi uragengwa n'iryo tegeko ry'ubwigenge. Ni ukuvuga ngo mu tegeko ry'ubwigenge ushobora guhitamo ko uzagengwa na kamere, ukajya uhora wanduranya ushaka icyo kurya, cyangwa se ugahitamo yuko utazanduranya n'isi, ukavuga uti ubwo ibyo mbonye nzajya mfata ibyo. Noneho iyo umaze kubifata gutyo rero, n'inzara yije urayibwira uti rero njyewe nahisemo ko nzabaho muri ubu buryo. Ubwo rero wintesha umutwe, kuko ntacyo turi buvugane, inzara ukamenya uko yikaruma. Nibyo Pawulo Mutagatifu rero avuga mu byanditswe bitagatifu dufite muri Bibiliya, avuga ati byose mbifitiye uburenganzira, ndabyemerewe, ariko byose ntabwo ariko bimfitiye umumaro, cyane cyane ko byose atari ko ngomba kubyasamira. Ni ukuvuga ngo njyewe mfite uburenganzira bwo kurya, mfite uburenganzira bwo kugira gute, yewe nshobora no kuvuga nti ngiye gushaka uko najya kwiba kugira ngo mbeho. Ariko rya jambo ryaguhinduye mushya, ugasanga hari imbibiri guha.
ikakubwira ati turamenya ntabwo wakora gutyo ngo uzabure uwa Kristo. Izo mbibi rero nizo ahanini nashakaga kuvuga, abantu bazifata bitewe n'uburyo bo babyumva cyangwa se n'uburyo bagendanye n'Imana. Mu biganiro bigiye kuza rero tuzaganira ku mikorere ya Roho Mutagatifu, kuko iyo wumviye Roho Mutagatifu n'uguhagene kwakira ubwo bubabare ukavuga utireka mbwakire nsingiza Imana. Iyo utagendanye na Roho Mutagatifu rero ntabwo wakira bwa bubabare, uravuga utireka reka mpangane n'Imana ndwane nayo. Uwo roho rero utubwiriza ibinyura Imana, uwo roho ugendana natwe, uwo roho utuyobora mu kuri kose tugiye kumuganiraho mu gihe kigiye kuza. Ariko tuzamuganiraho tugira ngo dukomeze turebe bwa buryo bw'ububabare, uburyo umuntu yakira ububabare n'uburyo umuntu abwihanganira. Si uko wenda ibifu habaho Imana ijya kurema ikavuga ngo iki gifu ni icy'umukene reka nkireme gutya, iki ni icy'umukire reka nkireme gutya. Oya, sisiteme y'umuntu uko babitwigishije muri biyoloji yose ikora kimwe, ahubwo hakabaho uko umuntu agenda ayishyira mu bihe. Kuko ntabwo nubwo mba nyifite ariko ntabwo ibingenga, ahubwo burya nanjye mba mfite kontrole kuri kamere yanjye. Urugero nshobora kuvuga ni wenda ndashaka reka tubyoroshye ndashaka kujya kuri toilette ni urugero, ariko kubera ko mu bwonko ndi gutekereza na hantu ndi nta toilette iri hafi aha ntakireka nihangane. Haleluya, ibyo nibyo ndi gushaka kuvuga. Ni ukuvuga ngo kujya kuri toilette ni besoin y'umuntu uwo ari we wese, ariko nanone gukora uko toilette nyine kwituma bisaba nanone kuba warebye ukavuga uti aha niho hakwiriye, ubu ni uburyo bukwiriye bwo kujyayo. Ariko wabikora mu buryo bitari byo bikaba byagaragara nabi, ukabikaba wafatwa ndetse nk'umuntu ufite ikibazo mu mutwe. Burya niho umuntu witwa muzima atandukana n'umuntu urwaye mu mutwe. Umuntu urwaye mu mutwe we bezo iraza ariko akayikorera aho ngaho, naho umuntu ufite mu mutwe hakiri hazima we iraza ariko akamenya gukontrola ibyiyumviro bya. Haleluya, vuga iki rero? Ibi byiyumviro byawe, ubu bwenge bwawe ni ikintu gikomeye Imana yaguhaye kugira ngo ubashe gufata icyemezo cy'ubuzima bwawe. Noneho rero tugaruke kuri ya mibabaro narindiho mvuga. Iyi mibabaro ntabwo tuyihitamo, ihariza hariyo duhitamo, hari n'izi tugwiririye. Mbese uko byamera kose tuyihitamo itugwirira, ariko umubabaro ni umubabaro, buryo umubiri urababara. Haleluya, nta muntu baca akaguru ngo kubera ko yabihisemo ngo yumve biryoshye ngo noneho ngo areke gucumbagira, ntabwo byakunda. Burya wabihisemo, waba wabyihitiyemo, waba se wabibyara impanuka cyangwa se ariko uko biri kose gucika akaguru biba bibaye gucika akaguru. Bivuga iki rero? Ari abakristo ari n'abatari abakristo umubabaro tugeraho kimwe, ariko uburyo bwo kuwihangana no kugendamo kugatandukana bitewe n'impamvu wowe wenyine washyize mu mutwe wawe. Aho ngaho ndizera ko muri kunyumva abavandimwe. Ubwo rero ikintu tugiye gutekerezaho cyane ni ibyiyumviro by'imitwe yacu twebwe abakristo. Haleluya, ibi byiyumviro by'imitwe yacu tubyerekeza hehe? Kuri Kristo. Tukabigendeshwamo n'iki? Na Roho Mutagatifu, ari nawe uduha imbaraga zo kubikomeramo. Haleluya, ariko abatari abakristo nabo bafite uko bashobozwa n'ubashoboza n'uburyo abibashoboza. Gusa nyine ukuntu njyewe ngenda mbibona, kuko ibyo mu kwakira kwabo hagenda cyangwa se kwacu hagenda havamo icyo bita ingaruka. Ingaruka rero zikatuzaho rimwe na rimwe ugasanga uri guhangana n'ibitero by'abadayimoni utihamagariye, ahubwo byahamagawe n'umuvandimwe wawe n'inshuti yawe, se mbese wawe ndi wananiwe kwakira ibigeragezo, ahubwo agahitamo gushaka igisubizo mu bundi buryo. Ibyo tuzagenda tubiganiraho, tugende duhugurane. Rega turi mu gihe cyo guhugurana, ntabwo turagera iwacu mu ijuru ngo turuhuke. Igihe rero tutararuhuka tuba tugomba kugenda duhumurizanya muri ayo magambo. Ububabare rero ntabwo akenshi ntabwo tubuhitamo, buratwizanira. Gusa wenda hari nubwo abantu bihitiramo, ibyo nabyo wenda tuzagira igihe cyo kubiganiraho, kuko mu bubabare tugira harimo ubwo twihamagarira twebwe ubwacu,
hakabamo ubwo duterwa na shitani mu buryo bwo kugira ngo ritukure ku Mana nyine tugerageze, hakaba n'ububabare duhabwa n'Imana kugira ngo idupime idushyire ku gipimo cyiza, ikigero cyiza cyo kugira ngo tubashe kugendana nayo. Aho wenda ushobora kuvuga ubababare, undi akavuga ibigeragezo, undi akagita gutyo, ariko ikiri cyo cyo nuko iki ngiki ni ikintu kitaryohera umubiri, ni ikintu umubiri utishimira, utiyumvamo comfortable, ahubwo mbese umubiri utegekwa kwakira cyangwa kugendamo bitewe n'inyungu runaka wowe ubifitemo. Izo nyungu runaka nizo zituma duhitamo, bikaba ari ibigeragezo twihamagarira, cyangwa se ntiduhitemo bikaba ari ibigeragezo duhabwa, ariko tugasabwa kubigendamo neza. Aya magambo ntabwo ari ubwa mbere nyavuze, ariko n'ubu naho nayavuga kabiri cyangwa gatatu, ntabwo ngiyewe binteye isoni, ntabwo binteye ikibazo, kubera ko ndavuga nti ayo Yesu ashyize mu kanwa kanjye yose ngomba kuyababwira. Ndababwira rero ni ibi bigeragezo biri ukwinshi. Muri ibi bigeragezo rero nk'uko tugenda duhura nabyo nyine, tugomba kugenda tugira n'imbaraga zo kubyakira, ahandi nibitewe n'inyungu tubifitemo. Abakristo rero ndabasaba kubyakira kugira ngo tumufashe gukiza isi. Mu kumufasha gukiza isi rero hari ibigeragezo na waduha kugira ngo mbese atugire abantu bashyitse. Rero nabyo tugomba kumenya ko bibaho. Hari n'ibyo natwe wenda tugenda twikururira kubera impamvu zacu bwite. Ibyo ni ikiganiro numva tuzakora wenda kizakurikira iki ngiki, uburyo tugenda duhurana n'ibigeragezo binyuranye bitewe n'imyifatire yacu bwite, cyangwa se bitewe mbese n'ikimana idushakaho. Uyu munsi rero ndavuga ku mibabaro, ariko nyihuza na Roho Mutagatifu. Iyi mibabaro twagiye tuyiganiraho kenshi, ndetse tunakora ishapure y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya kugira ngo tumusabe nyine kuguma kwakira iyo mibabaro, ariko tunasabira inzira karengane ziri mu isi, cyane cyane inda zikurwamo. Tugenda tuzirikana ububabare bwa Bikira Mariya kugira ngo twumve uburyo yababaye cyane. Kandi nk'uko nabivuze, mu by'ukuri Bikira Mariya ubumenyi buri ku isi bw'Imana ni bukeya ugereranyije na bwinshi butuzigamiwe. Bityo rero muvandimwe, niba uri uwa Kristo koko ukaba wifuza no kumumenya kurushaho, ntufunge amatwi ku kintu cyitwa ubuhanuzi cyangwa se iyerekwa ihishurirwa, kuko biracyashoboka cyane. Ibyo dushobora guhishurirwa, icyo dushobora kwerekwa ni byinshi cyane kugira ngo bikomeze itorero. Haleluya. Ariko kandi nubwo atari byose, kuko ijambo ry'Imana ratubwira ngo ntitukakire byose ngo tubimiraze, ariko kandi ntitukanahinyure byose. Uko buriya muri kwa guhinyura byose hari igihe ujugunya ibikwiriye kwakirwa. Amina. Bityo rero muvandimwe, icyo usabwa cya mbere ni ugushishoza, ariko muri kwa gushishoza kwawe ugomba no kumenya ko n'Imana yadusanze kugira ngo iduhishurire. Amina. Abantu benshi rero basigaye babona abantu ngo babonekewe, ukigira inama ngo yo kwirukanka ngo rwose ngo ha ngo reka ngo mbahunge, ntabwo ari cyo gisubizo. Ahubwo Nyagasani aradusaba kwiyungurura ibyo tugenda duhura nabyo bitewe nuko kwemera nyine twifitemo. Amina. None rero muvandimwe wanjye nkunda, uyu munsi turi kureba ku mubabare, ku mibabaro ya Bikira Mariya n'ububabare bwa Yesu mu nzira y'umusaraba, mbese n'ububabare bwawe bwanjye wenda bugenda bwisanisha na bwa bundi bw'umuremyi wacu kugira ngo tumufashe gukiza isi. Amina. Rero ndagira ngo nkubwire, ububabare ntabwo tuburangije, ariko tugiye guhindura uburyo bw'ikiganiro. Ahubwo umuntu uzakenera kujya yumva inyigisho wenda ku bubabare, ku mibabaro turacyayirimo, twayitangiye turimo muri Zoom, uzumva akenera kugenda ashaka kumenya kurushaho iby'imibabaro azajya joininga Zoom tuzajya dukora, kuko tuzajya tuyikora ahanini ku mibabaro
ndavuga muri iki gihe ndi gukora iyi nyigisho z'umu turi gukora igiye ku mibabaro ariko iki gihe nikirangira tuzakora n'izindi zigiye ku bindi topics izagenda ihinduka bitewe naho tugeze ubwo rero akenshi yo ntegura inyigisho nyine nyijyanisha n'igihe kiriho niyo mpamvu uvuga ni inyigisho zishobora kuzatambuka wenda kera ariko ndavuga kera uhereye uyu munsi ariko uyu munsi ndi kuyikora nyine nuko ngoko bimeze twatangiye inyigisho kuri Zoom iyo Zoom rero ifasha abantu benshi rwose kandi ibyo twigira kuri Zoom ntabwo navuga ko ari nabyo twigira hano kuri YouTube kuko biratandukana nyine biratandukana natanga nk'urugero nkavuga nti nkubwo kuri YouTube dukora wenda audio y'iminota 30 hagati ya 30 na 40 ariko kuri Zoom dushaka kumara amasaha 2-3 ubwo urumva rero ko ikiganiro cy'iminota 40 ntabwo wakigereranya n'ikiganiro cy'amasaha ngahe byanze bikunze ikiminota 40 kwa kwa kiba ari kigufi kiba ari resume ya cyakindi kirekire nuko muri Zoom rero ubwo urumva ko ntago nabigereranya no kuri YouTube ariko bitavuga ko kuri YouTube tubeshya dufata dukeya kuri Zoom tugafata byinshi oya uko uzabishobora nubishobora kujya kuri Zoom no kuri njye nta kibazo binteye nutabishobora kandi no kuri nta kibazo binteye uko roho w'Imana azajya kuyobora ni nako uzajya bigendamo. Amina. Haleluya. Dukomeze rero ikiganiro. Ubwo ku mibabaro narindiho ngusobanurira nti ntabwo bizadushobokera ko tuyigumamo gutyo ahubwo tugiye kugerageza kuyisanisha n'ubundi buzima bwacu nk'aba Kristo aho ni kuri YouTube ariko kuri Zoom turacyasobanura ku mibabaro. Bivuga ngo uwakurikiye inyigisho zo kuri Zoom ntago bivuga neza neza ko zisanizo kuri YouTube ntago bizaba bisa rwose niyo mpamvu natekereje ko tugomba gukora topic ebyiri zitandukanye kugira ngo wagiye kuri Zoom atumva ko yagiye no kuri YouTube ngo birahuye oya erega Yesu Kristo arashaka kugira ngo muve mu bunebwe mw'abana bimwe none se muri mu bunebwe inyigisho zitangwa ni nyinshi mu minsi ishize narebye kuri WhatsApp no kuri YouTube nkabona bigisha benshi benshi cyane kandi bose bafite aba views ariko wajya kureba ugasanga imihindukire y'abantu ntabwo ifatika ndetse ubwo kwa bigisha barushaho kuba benshi uko inyigisho zirushaho gutangwa ku buntu niko abantu nge nabona ko barushaho kujya mu bibi ikibi kigenda gikura kifata intera kwafuka tese ubu ngubu ibi ni ibiki bwo birumvikana abigisha bafite uko bigisha gutandukanye wenda bavuga ibiri ukuri cyangwa se babeshya ibyo ngibyo ntabwo biri mu nshingano zanjye zo kuvuga ngo umuvuga butumwa runaka uri kuri YouTube arabeshya uyu ngo yaravugisha ukuri ibyo ntabwo ari byo biri mu nshingano zanjye kuko Yesu yarambwiye ati ibyo ngibyo byihorere ntabwo ari ibyawe amina ntabwo ari ngero ho mutagatifu roho w'Imana ni uzajya agenda atugaragariza ababeshya ntabwo ari umumararungu Marie Louise uzabigaragaza oya babeshya si njyewe ntabwo ari njye nkwikubagaragaza ahubwo njyewe nivugira ibyanjye nk'uko aba yabimbwe akavuga ati vuga ibi nkabivuga terike yabimbwiye amina hanyuma rero ibyo kugaragaza babeshya n'abavugisha ukuri n'abashaka indonke njyewe ibyo ngibyo ntabwo ari ibyanjye ariko nzi neza yuko bizaba burya ntago wabeshyera umuntu ngo yagutumye atagutumye ngo wibwire ngo bizagoma gutyo bazakomeza byihangane ngo hari ikibazo se we ya nabwo akomeza kubyihangana agera akavuga atari ko umuntu arambeshyera cyane cyane iyo ukomeza kuvuga nyine umubeshyera yewe rero iyo ndi kugira inama abantu ntabwo niko mwakwegereye Yesu Kristo n'ukuri ntagaru kuvuga ko Yesu atagutuma Yesu yagutuma kuko akeneye abo gutuma aho kugira ngo umubeshyere mwegera gutume kandi birashoboka abantu benshi rero bafite ubwoba bwo kwegera Yesu ntabwo bashaka kumwegera ahubwo barashaka kuguma kurya ibyo yahinze nagaburira abantu rubanda murye ariko navuga ati ngabo nimunkurikire mushake ijambo ry'ubugingo bw'iteka mwihungire abantu benshi nuko nguko babaye turye tunywe ariko nibavuga gukora twiruke
Oya, niba dushaka kurya no kunywa nitugire n'imbaraga zo gukora. Amina. Ubwo rero icyo ngicyo bavandimwe ndi gushaka ko mwumva yuko gukurikira Kristo, haleluya, ari ibintu by'agaciro gakomeye, hanyuma akagenda ari we ukurekesha ingeso ze neza. Noneho nayo ndiho mvuga nti uko abavuga butumwa bagenda barushaho kuba benshi kuri YouTube, kandi n'inyigisho zitangwa ku buntu, ariko usanga nyine abantu badahinduka. Kwero ngiye ku bwanje iyo ndebye ntago urutoki ndutunga abavuga butumwa, ahubwo ngiye urutoki ndutunga ababwirwa butumwa muri hehe. Ubwo rero muri ya gahunda yo kubavana muri ubwo bunebwe, naravuze ntireka mva topic imwe hariya iyindi hari zibe zitandukanye rwose. Nujya kuri Zoom umenye ko wakoze kuri topic y'ububabare, hanyuma nujya kuri YouTube umenye ko wagiye kuri topic itandukanye niyo kuri Zoom. Kuko hari abantu bajya bambwira ngo yango nagiye kuri YouTube ngo birahagije. Hari n'abavuga ngo yango twebwe ngo urumva ngo twebwe kubera ngo amasaha ngo kujya kuri Zoom biragoye. Ariko ndagira ngo nkubwire muvandimwe, iyo nyagasani yakwigombye akavuga ati caranga hani ho ngushaka, ntabwo wamubwira ngo ngiye ngo urumva ngo urampamagaye biragoye. Oya, uragenda ukaryama ukajya mu bitaro, nuko ibindi byose bikaba ari byo bigutegereza. Reka ntabwo twebwe tubereye w'isi, haleluya, ahubwo isi ibereyeho twebwe. Amina. Ntabwo ibiribwa tubibereyeho kugira ngo byishimire ko turi, ahubwo twe byo bibereyeho kugira ngo bidutunge. Amina, haleluya. Nibyo Yesu Kristo yavuze rero ati ntabwo umuntu abereyeho isabato. Amina. Ahubwo isabato ibereyeho umuntu. Ibyo murabyumva. None rero kubera ko twebwe tutabe ibyo ngi twe ntago tubereyeho ibyo ngibyo, ntago tubereyeho Zoom, ntago tubereyeho audio, ntago tubereyeho ivuga butumwa, ahubwo ribereyeho twebwe. Turaba agaciro kurusha Zoom, turaba agaciro kurusha audio, turaba agaciro kurusha YouTube n'ibindi byose dushobora gukurikira ngo twige. Kubw'ibyo rero kubera ko ari twe biba byateguriwe, biranadutegereza tukabihabwa. Ariko kamem nkuko nabivuze ngitangira, hari icyo tugomba gushyira mu bwenge bwacu kugira ngo kidufashe gufata icyemezo gikwiriye. Amina. Ndagira rero ngo mu mutwe wawe ushyiremo ko ugiye gufata icyemezo gikwiriye cyo gukurikira Yesu, ibintu byose ukaba bishyize ku ruhande. Erega muvandimwe, uretse yuko isi tubeshya, ariko ndagira ngo mbabwire ngo nta muntu uzinjirana mu ijuru ikintu icyo ari cyo cyose kitari ibikorwa byo gukiranuka. Ibikorwa byo gukiranuka nabyo ngo bitubera umwambaro, umwambaro twambara kugira ngo duhinguke imbere y'Imana tudafite iminkanyari, tudafite n'isoni. Umuntu udafite ibikorwa byo gukiranuka agera imbere y'Imana ameze nk'uwambaye ubusa, umutumbuze. Uwo mutumbuze rero yagera imbere y'Imana yemwe mwese zikamwica. Nuko Yesu Kristo akavuga ati nimunyihakana amaso y'abantu nzabihakana amaso ya Data. Byumvikana ko mu maso ya Data hazaba hari isoni zikomeye. Hebo, wageze imbere y'umuremyi wawe wakuremye akaguha n'umwambaro, akakwambika imyambaro myiza, akaguha n'abamarayika bayimesa, akajya guha n'isabune, akaguha byose warangiza ukamugera imbere wambaye ubusa. Wa mwambaro warawutaye, umaze guta umwambaro usa nabi, ubwo se urumva uzamugera imbere ukavuga iki ko yaguhaye byose warangiza akaba ari wowe ubitesha agaciro? Ubwo urumva muzakiranuka? Aho rero ni isoni zizakora abantu benshi. Yesu Kristo akavuga ati noye nyihakana amaso y'abanange zakuyakana amaso ya Data. Muvandimwe, reka tutazakorwa n'ikimwaro mu maso ya Data bikadukomerana. Haleluya. Uranyumva ibyo mvuga muvandimwe? Reka rero twakire imibabaro yacu. Uyu munsi tugiye gusezerana na Bikira Mariya ko twakiriye imibabaro. Kandi rero twongere tumenye ko abadashaka gusezerana nawe, abadashaka kuvuga bati turabyemeye, abo nabonaga bakwiye kudukerereza mu rugendo. Buse tuzahora tubwirwa nk'abana batoya ngo dore nimurebe hariya ngo niho Imana iri. Koko Yesu Kristo yaratwibwiriye ubwe ati haleluya ngo nihagire uza akavuga ngo mujye kunshakira hariya ngo nimuzajyeyo. Ngo nababwira ngo nimujye kuri uriya musozi nimuzajye, ati kuko ingoma y'Imana iri rwagati muri mwe. Ingoma y'Imana yaje rwagati muri twe, turangije turahumije, ntabwo tubona, ntabwo dushaka kurambura amaso ngo tubone, ahubwo turiye abantu barangaye gusa.
umva rero muvandimwe mbere yuko tujya mu biganiro byinshi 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 dukwiriye kujyamo ndagira ngo tubanze tuceceka kanya gato Yesu Kristo arambwira ati iki ni igihe cyo gusenga nove nisimburwa n'indi sengesho risimburwa n'irindi ndagira ngo dufate isengesho haleluya tujya kubwira abakiramariya ngo turabyemeye twemeye imibabaro twemeye agahinda twemeye icyo uzaducishaho cyose kugira ngo ijuru ryamamare hano si ingoma ya Kristo izamamazwa n'abandi si twebwe tuzayamamaza se twibereye mu mibabaro yacu umuntu azaza kubwira ati none se ngo njyewe mbabaye utahubwo njye mbabaye kukurusha uwo muntu azagukurikira umuntu ngo w'umusazi yagiye hariya ku kiliziya akajya ajya gusabiriza noneho rero akabona abantu binjiranye agahinda bagasohokana kandi umunsi umwe rero haza umuntu ngo aramubwira ati ariko ati wagiye uza nawe ukajya gusengana natwe ati ko icyo dusaba ari natwe tuba tuvuye kukimusaba icyo tuguha ari we ukiduha wagiye uza tukajya gusaba ati reka ati ngeze nakurikiraho mujya ati mwabana mbona mugenda mwijimye mukagaruka mwijimye ati ngewe natekereje ko bashobora kuba babakubitira ati niyo mpamvu ntigeze nshaka no kumenya icyo mujya gukora hariya hantu mugenda mwijimye mugasohoka mwijimye ni ukuvuga ngo nta change abona na ati shwe ati iyo mana yaya ati shwe shwe ntabwo njye nshobora kuzayikorera imana idaseka imana itagira impuhwe ati kandi abajyamura ngo bagiye ngo ngiye ngo mbona ngo bagiye ngo bijimye ngo bagiye gusenga ati n'abasaba bose bakanyihorera bakananyima iyo mana kuko mweze ko mutama muba mwahawe ariko nakeka mbabazi ko tuzoka tukima abakene tuba twahawe mama Louise reka natwe tuba turi abakene ndabizi ndabyumva kandi nanjye babwira diwe ariko njyewe ndi umukene wibuka ko hari abandi bari hanyuma yanjye nawe kandi wakabaye ntabwo ndi kuvuga ngo ndi intungane icyo si cyo mvuze ubyumve neza muvandimwe ndi kwigisha reka mvuge ni njyewe reka mvuge ko nakabaye reka mbyite gutyo kugitanga utaza kuvuga wehe ngo wiyise intungane we yahumura turi mu rugendo rugana mu ijoro njye nawe nuko ariko ndi kukubwira ntinakabaye ndi wa mukene uvuga ngo uko biri hari abari hanyuma yanjye nubwo wenda ngenda ncumbagira ariko hari ugenda kuruza kabuno kandi nawe wundi ukuruza kabuno nubwo agenda kuruza kabuno hasi ariko hari n'uwo batwayemo muri serikeye bagiye kumushyingura maze tugasanga akamuga karuta gaturo uko biri kose rero mu bukene bwawe mu bukene bwanjye tugomba kumenya ko hari abari hanyuma yacu wenda reka tuvuge tugiye kurya wenda reka mvuge tugiye kurya ibirayi n'ibishyimbo kera mu cyaro twebwe iyo twaryaga ibirayi n'ibishyimbo nibyo byari ibiryo byo mu cyaro cyangwa se ibijumba n'ibishyimbo cyangwa se imboga ibijumba n'ibishyimbo mbese naho imyumbati n'ibishyimbo bigerekeranyije mbese akenshi bo basipekera kuri ibyo ngibyo mvuze yego n'ibindi ariko ibyo akenshi ugasanga nibyo ariko rero nubwo twabibonaga hari ababa batabibonye ubwo rero kavuga uti nubwo nabonye icyo kijumba n'ibishyimbo ariko hari umuntu utagize namba uko buri hari igihe turya atari ukugira ngo wenda ngo tumererwe neza duse neza ahubwo tukarya kugira ngo ibifu byuzure ni nayo mpamvu usanga nk'abantu wenda rimwe na rimwe umuntu bagiye kureba nyine bariya bashinzwe ubuzima bagasanga umwana yarwaye bwaki kandi wareba ugasanga umwana arya mu gitondo saa sita na nimugoroba ariko bitaramubujije kugwa mu mirire mibi kubera iki arya ibintu byo kuzuza igifu ariko bitarimo intungamubiri akeneye kugira ngo akure neza ibyo ngibyo rero ntabwo turi buze kubivugaho uyu munsi kuko ntabwo ndi nutritioniste nta nubwo njya kwigisha abantu guteka no kurya ahubwo njye nivugiraga iki rero nivugiraga yuko hari igihe twibagirwa ko inyuma yacu hari abababaye kuturusha ni nayo mpamvu n'uwo murwayi yavugaga ati ngewe aho hantu numva ntajyayo neza ko mujyayo mwijimye mugasohoka mwijimye nanabasaba mukanyima ubwo se mundusha iki muvandimwe nuri kubyumva hari igihe abisi baduseka kubera ko babona ntacyo tubarusha se ukambije agahanga urasa nabi igisambo cya mbere ni wowe urigwizagwizo kandi urabizi neza ko nta kintu na kimwe kizinjira mu bwami bw'ijuru kitari igikorwa cyo gukiranuka Yesu Kristo yarabitwibwira aravuga ati
ntabwo ari abavuga ngo data data, ahubwo nabakora ugushaka kwa data. Gukora ugushaka kwa data rero nabyo turabizi ni ugukora ibikorwa byo gukiranuka, kandi ibyo bikorwa byo gukiranuka tukabikora tugamije kugira aho tugeza isi, kugira ngo tuyibere umunyu w'isi n'urumuri rw'isi, ariko kandi tunazamura roho zacu kugira ngo zizabone ubwami bw'ijuru. Ariko ibi ni ibiki kuko mwabavandimwe banjye mwe ko tumeze nk'abasinziriye kandi twarigishijwe? Haleluya. Kandi ndagira ngo nkubwire ngo nukurikira Yesu ntabwo uzagwa ruhabo, nta nubwo Yesu azakureka ku gisuzuguro cyo gukomeza kubabazwa kubabazwa. Oya, umwami w'amahoro azagutabara ku isaha ikwiriye, azaguhagurutsa ku ntebe wari wicayeho. Amina. Turacyakomeza rero kuganira tu haleluya, turushaho kwegera Yesu, tureba uburyo nyagasani azaduhagurutsa no kuri iyo ntebe y'igisuzuguriro, ariko turebe n'uguntu dukwiriye kumwamamaza mu bandi. Mu minsi igiye kuza tugiye kuganira kuri Roho Mutagatifu ukwiriye guhindura ibikorwa byacu, ariko mbere yuko twinjira mu nyigisho iyo ariyo yose, mu nyigisho iyo ariyo yose, muvandimwe nyemerera ngiye nkwisabire, tubanze dusenge tubwire Bikira Mariya na Yesu ngo twakiriye imibabaro, twakiriye imibabaro, tugiye gukora isengesho ry'iminsi ngahe, tuzafata iminsi ngahe, abari wowe nawe bimbwira, tubwire Yesu na Bikira Mariya ngo twakiriye imibabaro, ntabwo tugishaka kongera kuvuza induru, ntabwo tugishaka kugenda tuseta ibirenge, twakiriye imibabaro. Ariko mwarize tukakira koko, ubu tuzabore Yesu Kristo buri munsi uko aje ajyazi iwacu aje kudusaba imbabazi. Bana banjye nimwakire imibabaro, natwe adusabe, bana banjye nimwakire imibabaro. Ubu rero tugiye gufata isengesho, haleluya, ry'iminsi, reka dufate iminsi itatu. Itatu se ni myinshi? Ntabwo ari myinshi. Dufata isengesho ry'iminsi itatu, tuvuga tuti turashaka kwakira imibabaro. Ariko mwarize tukarega agatuza, dutega agahanga, turega agatuza, tuti shyiraho nyagasani Yesu n'iyindi mibabaro shyiraho, n'akandi gahinda shyiraho, kugira ngo isi irusheho kukomenya. Nicyo nkwisabiye njyewe, haleluya. Tuzabisaba rero turi mu ishapure y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya, naho ngaho tuzakomezerega duhagaze ishapure y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya, tukashyiraho n'isengesho ryatoraguwe mu mva ya Yesu, kugira ngo Yesu Kristo adufashe gukomeza kwakira imibabaro, kuko iri sengesho rifite imbaraga. Ubuhamya bwabyo narabutanze kandi nzakomeza mbutange, ariko nimureke dusenge. Ni ukuvuga ngo ku munsi ukurikira uyu nguyu w'inyigisho, tugiye gutangira isengesho ry'iminsi itatu mu ishapure y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya, tumusaba kudufasha kwakira imibabaro, tumufashe gukiza isi, tugire imbaraga zo kumufasha gukiza isi. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe, kandi wakire imibabaro uko ijuru ribigushakaho, kugira ngo tube umunyu w'isi, tube urumuri rw'isi. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina.